girira umuntu wa mbere aramufata ati nkunige aramuniga wa kabiri ati reka nze ngufashe aramufashe baramuniga bamaze kumuniga undi wa gatatu yari ari ahantu abahengereza bareba araceceka ntiyavuza kamu cyangwa ngo azatabare cyangwa ngo ajye kubatabariza hanyuma umuntu arapfa amaze gupfa inkuriza kugera kuri imamu imamu Ali alayhi salamu mahoro amubeho hanyuma ati muzane igihamya rero cy'uko byagenze uti inkuri iravuga haza gufatwa wabikoze ati nimuzane sasa gihamye ababihamya ko ibintu byabaye haza umuntu ati nge nabibonye nari nihisha ahantu fulani dore n'uyu wabanjije uyu aramukurikira baramuniga baramwica naba babikoze sawa umwe mwabikoze rero uwo watangije kino gikorwa ukica uno muntu nawe ni bakumanike naho uwo wamufashije ukagira uburyo bwo kumufatanya ukamufasha kugera ngo icuri nawe ni bagukatira urwo urwa burundu hanyuma uwo wabonye bino bintu ibiri gukorwa nuva aho ngaho uje gufasha uje gukiranura bari abantu cyangwa uvuza kamo cyangwa uje kumutabariza ni bagukuremo amaso amaso yawe nakongere kubona kuzageza usubiye ku mana turaho ngaho turi gusoroma ku giti bizaterwa n'icyo giti noneho ugiye gusoroma hica ricyo ni nayo mpamvu ku buyobozi usanga rimwe na rimwe harimo ibintu by'akavuye abantu bucya hano habaye umutwe ntara habaye umutwe biterwa ngo kiriya giti ugiye gusoromaho ni iki ariko kunyungu zo kugira ngo nabo baprofite babona abayoboke babona iki bakazana icyo cyo kuvuga ati jihadi muze turwanire muri ari bone bakafiri umuntu zawe wemera imana n'umunsi w'imeruka ajya avuga amagambo meza nayabura yicicikire bagiye bapika kuri departement ibireba because wari we wese yajyaza n'uwagize ute n'uwarayarwanye bati rwose nyakubaho ni weho nsaba ubwo nareyo nigira ibibazo ati nyakubaho ni weho nsaba hagize ikintu kiza gihungira mu musigiti urugero nk'ingurube cyangwa imbwa cyangwa ikindi kintu kije gihungira mu musigiti ngo ucibere ubuhungiro icyo gihe mutegetswe kujya kugiha ubuhungiro mu mago yanyu kugeza igihe ikintu cyakirukansaga kigiye kubera agaciro kuri amusi n'ingurube mbahaye ikaze nshuti bakunze mu Mavu TV online nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mwe mwese mukomeza kutugaragariza ko muri inshuti z'akadasohoka kandi turabibona tubona abantu batubwira bati courage ibyo mukora turabibona bigira umusaruro abantu bakorerwa ubuvugizi bugakunda twebwe icyo tugamije no kugira ngo abantu babane mu mahoro ibyo turabibabwira umunsi kuwundi niyo ntego nicyo tugamije kabone nubwo abantu bashaka kuba bafite umutekano ariko hari n'ikindi gisabwa amahoro amahoro mu mutima umuntu akumva tuje umuntu akumva nta kibazo afite nubwo bigoye kugira ngo ibyo bigerweho ariko ni byiza ni ibintu umuntu agomba guhora ahangana nabyo umunsi kuwundi ni ikinyamakuru rero Umubavu TV online ni kuri YouTube dukorera ndetse tufite n'ikinyamakuru cyandika umubavu.com izi nkuru zose tuzibashyira no kumubavu.com ku bantu badakunze kubona umwanya wo kumva cyangwa se bafite telefone wenda zitabaha amahirwe kugira ngo bajye kuri YouTube ushobora gusura ikinyamakuru umubavu.com izi nkuru mukazibona ziba ziriho ku buryo bw'inyandiko nkuko rero muri kubibona kuri kamera y'Umubavu TV online dufiteho umutumirwa tujye kuganira nawe namubwira ngo assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa alaykum assalamu warahmatullahi wabarakatuh ndabanza nanone nse mwivugaho gatoya kuko mu gutangira baruvuze ati wenda ugiye kuvuga nk'umuntu udafite inshingano wenda wenda wabuyoboye muri ubu busilamu nk'umusilamu gusa bisanzwe ariko ndakwibutsa ko nigeze kubaho umwe mu bayobozi muri amuru yari kiri amuru itaraba RMC nanje nayoboye ibyiciro by'abayisilamu nigeze kuba umuyobozi ku gisozi ninjye wari imamu narahayoboye muri 2009 2011 nari nyoboye intarama ni ugesera nayoboye intarama mayobora igihe cy'umwaka n'igice hanyuma nayoboye nyabugogo nyabugogo icyo gihe nabanje kuba Bilali
ntabwo ndi kuvuga uburyo nagiye nkurikiranya ari uburyo nakurikiranya ndakubwira aho naciye nabanje kumuhamagaza umuhamagazi naba ba Bilali ariko ndangije nza no kugirwa imamu wungirije w'igihe gitoya ubwo ni umuyobozi w'umusigiti wungirije nakoreye mu gasyata naho hari umusigiti hano mu Bagande baranzi cyane umwana witwa ku muntu Rukumani baranzi cyane mu Ruhengeri niho ninjiri yidini barabizi yo nabaga nahageze witwa ku muntu Rukumani baravugaga bati umwana wacu yaje nage nagira ikintu atwibutsa nk'umuislamu nk'umuntu winjiye idini akabyiruka kandi agahita byiga nigeze kuyobora umusigiti wahitwa Nyakarungeri Nyakarungeri rya muri Vunga ukazamuka hejuru ni mu misozi nawe urumvira izina Nyakarungeri ibyo byose nabibayemo ariko nyikiri mu bitwa RMC muri Amuru hanyuma nza gukurikirana rero mva mu cyiciro cya Amuru RMC hanyuma njya mu cyiciro cya Amit noneho bitandukanyirize bitandutu RMC ni ishami ry'abayisilamu mu Rwanda ariko rigendera kubo bita abasunite imigenzo yabo bitwa abasunite bitanduka abasunite n'aba abasunite n'abantu n'abantu nyuma y'intumwa y'Imana mu gutabaruka yari yasize ivuze ngo mbasigiye ibintu biremereye bibiri iti mbasigiye igitabo ni Qur'ani twese tukemeranyaho mbasigiye nabo mu rugo rw'intumwa y'Imana nibwo bita Ahlul Bayt hanyuma intumwa y'Imana imaze gupfa hagira abantu basigara kwa uriya muyoboro wo gufata bo mu rugo rw'intumwa y'Imana ngo babagumeho abo nibo bitwa abashiite Ahlul Bayt hanyuma abasinite bo bati oya uwo ari we wese burya ni demokarasi yayobora na ati twakora amatora uwo ari we wese yaba imamu akayobora hano rero aba niyo mpamvu ubuyobozi burya bumeze ni nk'ubuta ni nk'igiti busilamu ni nk'ubutaka twese turi aho ngaho turi gusoroma ku giti bizaterwa n'icyo giti noneho ugiye gusoromaho icyo ari cyo ni nayo mpamvu ku buyobozi usanga rimwe na rimwe harimo ibintu by'akavuyo abantu bucya hano habaye umutwe harahabaye umutwe biterwa ngo kiriya giti ugiye gusoromaho ni iki kuko abayobozi bacu ni nk'ibiti ibiti nubwo byose bivoma mu butaka bumwe ubusa ubutoshye kimwe ariko hari igiti cyiza ari umuravumba hari igiti cyiza kikamira amatufu hari umubirizi hari igiti cyiza ari umubirizi hari n'igiti cyiza cyeri cunga cyeri ikintu cyiza niyo mpamvu naba bayobozi dukurikira rero usanga kubera bamwe gutana ku nshingano n'umwe y'Imana yaberetse gukurikira niko kavuyo rimwe na rimwe usanga kibereye muri ubu busilamu niyo mpamvu rero itandukaniro ritoya mu ncamakeya nuko abo bita abashiya ni abantu bakurikira abo mu rugo rw'intumwa y'Imana intumwa y'Imana yasize babwiye ngo aba muzabakurikire mukurikire n'igitabo hanyuma abasinite bo uwo ari we wese yayobora almuhimu abe yarize idini yayobora aho niho rero batandukanira nubwo hari twinshi tubatandukanya ariko aha direct niho bigitangira niho habaye ikintu kimeze nk'urukuta bamwe bayobokaba abandi bayobokaba ariko bose ni abasilamu barabyemeranya kandi icyambere nuko abasilamu banasarira hamwe basarira hamwe urugero umusigiti mukuru ku isi tuzi kandi wabayeho ni Al-Kaaba ni Maka twese duhurirayo twese duhurirayo dukora hija dukora umutambagiro mutagatifu ahubwo hari igihe bigeraho bijyagira noneho muri kayi y'ibi bihugu ugasanga nabyo byajemo politiki ugasanga ati abashyigikiye Saudiya abashyigikiye Irani ugasanga bije ibintu bimeze nka politiki mu gihe hahandi hakuru ntawahakumira undi n'umuntu uzi agaciro k'umusigiti ntabwo yawirukana mu muntu kuko masjid biva ku jambo sujud sijida ahateganirijwe kubama imana iti fa innal masajida lillahi ngo imisigiti yose ni iy'imana fala tad'u ma allahi ahad muramye ntimuzagira ikindi musaba na kimwe uretse imana nyagasani niyo mpamvu kubera nyiri uwo musigiti nta wawe mwirukanamo kuko na nyirawo ufite n'umuntu waramuka wiyitiriye ntubu kitwa umusigiti ubuhindutse inzu kuko inzu niyo wakwirukanamo umuntu uko ushaka uko ariko kose ikindi kikwereka agaciro k'umusigiti hagize ikintu cyiza gihungira mu musigiti urugero nk'ingurube cyangwa imbwa cyangwa ikindi kintu kije gihungira mu musigiti ngo ukibere ubuhungiro icyo gihe mutegetswe kujya kugiha ubuhungiro mu mago yanyu kugeza igihe ikintu cyakirukansaga
kigiye kubera agaciro kuri amusi ningurube ningo hari abantu bazicane cyane bafata abasiramu nk'abantu ingurube haramu nakubwiza kuri yuko umuntu wanga ingurube ntago yaba ari umusiramu ariko yanga ingurube ati ninde waremye ingurube ni Imana none se niba wemera Imana kugiye kwanga ingurube ntago ugomba kwanga ingurube ariko iyo Mana niyo yagutegetse kutayirya noneho kuyirya ni ikindi no kuyanga ni ikindi ntago wakwanga ingurube nta nubwo wayihohotera ariko nanone niwemerewe niwemerewe kuyirya kuko ni Imana yayikubujije ko ifite ingaruka ariko ubundi uramutse ufashe ingurube ukayikubita muvandi uyihohoteye kandi ntago ari byo guhohotera ibidukikije kubera iyo mpamvu rero ntago byemerewe kuyirya ariko bire ntago nubwo byemerewe kuyigirira nabi nikiremwa gusa urugero isazi none se ko isazi tudafata ngo twice cyangwa ngo ugende urye ibimonyo kutabyica se ntago bisobanuye ko ikintu utarya icyo ari cyo cyose ukica oya ntago ari cyo gisobanuro hari icyo barya kikakwica direct ariko kutakirya ntago uragenda ngo aho kiteye urandure ugire ute okay noneho twatangira noneho utubwira ese ko muri Islamu muri rusange turareba muri rusange bivugwa harimo ibibazo ntago ari ibintu byo guhishira kuri ubu ngubu byaragaragaye ndetse n'ejo bundi hari abashehe bafashe bari bivugwa ko ngo bari bishe amabwiriza ya covid bafunga nk'iminsi nk'itatu ibyo byose nk'abayisilamu mwarabyumvishije mubyakira mute ese mubona ari iki kiba kibyihisha inyuma cyangwa se mubona byanarangira gute murakoze muvandimwe ndaza kuvuga njyewe muri angle cyane cyane pizza kuri bene wacu cyangwa se ku muryango wacu witwa Amite nubwo naba nari abaturanye bacu b'abayisilamu kandi nabo duhuriye kuri byinshi kuko duhuriye kuri byinshi basari gatanu ku munsi dusari gatanu ku munsi bakora hija dukora hija barasari turasari baratawaza turatawaza duhuriye ku dusoma Korani dusoma Korani iswala yabo ifite uko iteye natwe dufite iswala dufite byinshi duhuriyeho ariko cyane cyane icyari kinzanye cyangwa nanjye ikintu numva kigenda kimbabaza ku mutima ni uburyo uwisilamu bufatwa muri angle y'ubugome angle y'ubutagundwa angle y'ubugizi bwa nabi ahanini akaba ari icyo nifuzaga cyane ngo mbazweho nacyo reka ariko mvuga ni makana cyangwa neza ubwega k'ubuyisilamu mu by'ukuri ni idini iri hariya ni inzira ni umuyoboro ni umurongo wera wererana udafite ahantu uhurira n'ibyo bintu akabiri nabyo nifuza ngo nange mvugeho byibuze kuba kuri aya mahirwe mbonye uburyo rwose oya ni ikintu cyiza kandi n'abantu babakeneye kucyumva umuntu abona umusilamu abenshi bumva ko ibikorwa byose bibi biba ku isi bikorwa n'abasilamu nawe ngira ngo icyo kintu turacyemeranya ko kuko tujya kumva ngo Islamic State ngo yiturukijeho ibisasu n'urugero Islamic State mu minsi ishize hariho twaganira tubwira ko ari uburyo bw'imiyoborere ibihugu biba bishaka kugira ngo abantu nk'uko habaho za capitalisme nk'uko habaho za socialisme abantu bakavuga bati twebwe igihugu cyacu turashaka ibihugu byacu duharanira ko bigira imiyoborere nk'iya y'Isilamu wenda ishobora kuba ariyo muri ubwo buryo bubiri mwatubwiye mutandukaniraho ariko ukumva ko abayisilamu babafata nk'abantu nyine b'intagondwa nk'uko wari ubivuze nagira ngo mu by'ukuri utubwire mwebwe mubyakira gute nkamwe mwinjiye idini mubivugaho iki mwe ese koko nibyo muba muri mwamumva muri intagondwa muri abagome kuko hari n'ikindi kintu abantu bagiraho bavugaho kijyanye no kuba nk'ugukubise urushyi cyangwa se nk'umuntu aje wenda n'urugero nka ukupita nk'ingumi isilamu yemera ko nawe ugomba guhita unsubiza indi bityo bakabifata abantu nyine niko bavuga ngo niko isilamu ivuga ugukubise urushyi kuko nejo ndahari wabitubwiye ati isilamu twe uko dufata umuntu umuntu agukubise urushyi ntabwo uhindura undi musanga kubite mu rundi ushobora nawe kumwishyura ntoya ntabwo mba angle kuvuga ngo ushobora kumwishyura ushobora no kureba impamvu ari ugukubise kubera iyihe mpamvu ashobora kuba ari ugukubise yasinze ashobora kuba ari ugukubise kuko akwendereza ashobora kuba nanone agukubise n'akamenyero ni ibintu agiye kuzajya gusanga mu rugo agakubita akagira ute ugomba kubanza kwiga kwanza ati ni iki kitumye ankubita
ntabwo rero kuvuga ngo uwisilamu ngo ukubise urushyi uhindure n'ahandi ukubite iyo ni imvugo ya Yesu bivuga ko iboneka muri Bibiliya ariko na Yesu ubwo igihe yari ageze mu rusengero yasanze abantu barimo kurucururizamo amaze kurucururizamo nago yavuze ati aha ndabona muri gucururiza muri uru rusengero reka mitemo kugenda nuba kurundi none se mbagenzera aa yafashe bya bintu arabiterera girute muve mu rusengero rutagatifu ushatse kuvuga ngo ntabwo yabarebereye ntabwo rero kuvuga kureberera ikintu kibi kigiye gukorwa ukicecekira ukabakimya ntago uwisilamu ntago ari uko nguko muri bice yatwize kuko uwisilamu kalbahari ni nk'inyanja inyanja ntago wayoga ngo yiheze umuntu wakubwira ngo nize uwisilamu ngera kuri ka totale kambe se yuzuye yaba kubeshye nubwo ngo umuntu aba kalifiye ku uwisilamu ari uko apfuye kandi none se imana natubwira ngo ina akarama kumu inda allahi atakaku ngumwiza umwiza muri mwebwe muri mwese nubarusha gutinya imana kandi gutinya imana biboneka hano ku mutima none wabimenye ute kuri umuntu atinya imana cyane kuri umuntu azi ubusilamu cyane ibi bikugaragariza imivugire ye imibanire ye imikorere ye imigendere ye ibyo bintu mbese uburyo abana na societe uburyo abana n'abandi kubera iyo mpamvu rero cyo nshatse kuvuga ntabwo bisobanuye ngo ukugiriye nabi wicecekera uko nguko gusa ahubwo teza ubwega hanyuma wirengere ndabanza nguha urugero mbere yuko mvuga kuri ibi bintu ndabanza nguha urugero hari abantu babiri bagize inabi bayigirira umuntu uwa mbere aramufata ati nkunige aramuniga uwa kabiri ati reka nze ngufashe aramufashe baramuniga bamaze kumuniga undi wa gatatu yari ari ahantu abahengereza bareba araceceka ntiyavuze akamu cyangwa ngo azatabare cyangwa ngo ajye kubatabariza hanyuma umuntu arapfa amaze gupfa inkuriza kugera kuri imamu imamu ali alayhi salam mahoro amubeho hanyuma ati muzane igihamya rero cy'uko byagenze ute inkuri iravuga haza gufatwa uwabikoze ati nimuzane sasa gihamye ababihamya ko ibintu byabaye haza umuntu ati njye nabibonye nari nihisha ahantu fulani dore n'uyu wabanjije uyu aramukurikira baramuniga baramwica n'aba babikoze sawa umwe mwabikoze rero uwohe watangije kino gikorwa ukica uno muntu nawe nibakumanike naho uwo wamufashije ukagira uburyo bw'ubufatanye ukamufasha kugira ngo yicure nawe nibagukatira urwa burundu hanyuma uwo wabonye bino bintu ibiri gukorwa nuvaho ngaho ujye gufasha ujye gukiranura bari abantu cyangwa uvuze akamo cyangwa ujye kumutabariza nibagukuremo amaso yawe nakongere kubona kuzageza usubiye ku mana icyo nikikwereka ngo ntabwo ugomba kurebera ikibi kiri gukorwa ngo uceceke gusa imana izakubaza imana natubwira ngo inna samia wal basara wal fuada kulu ulaika kana anhu mas'ula ngo amatwi n'amaso wal fuada al fuada ay al aql cyangwa ubwenge twabahaye umutima bashaka kuvuga ni ubwenge ngo iyo nindagizo tuzababaza ukuntu mwayikoresheje ntabwo ari ukureba ibintu gusa rero mvuga ati ndabibonye fulani baramurenganije ati nuko da uretse ko uba ugomba kuvuga kandi ukavuga aho biri ngombwa kandi ukavuga ibikenewe intumwa y'Imana itubwira ngo man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyaskut aw liyasmut umuntu uzawemera Imana n'umunsi w'imeruka ajya avuga amagambo meza n'ayabura yicecekere ugomba kuvuga ahantu biri ngombwa hari umuhanga w'umwarabu wavuze ngo sinigeze nicuza igihe nacecetse ngo ariko maze kwatura nkavuga nageze ukwicuza n'agahinda bishatse kuvuga ngo mwe na Adamu aba yihishe Imana aratubwira ngo umuntu yihishe munsi y'ururimi rwe ngo ngaho ujye uvuga kugira ngo umenyekane iyo uvuze abantu bahita bagutahura utamenya ati uyu muntu ni feki uyu sinamugisha inama uyu se wamugira mudugudu uyu muntu wamugira akagari yaba arya yaba amara akivuga gusa umenya ahantu wamupurasa ugomba kuvuga ibiboneye kandi ukamenya igihe ubivugira igihe hari umuntu ugiye guhohoterwa ukavuza ka musirivu pureyi ni zuruma amahugu ni ikintu kiba uwisilamu bwabujije ariko cyane cyane icyo nifuza kuvuga ni cyane cyane kutabona
gusaba abantu kutabona ubuislamu muri angle y'ubutagondo naho aho nubone naho hano nifuza ko nagira ngo tuhinjire nicyo navuze cyo kubona kwa abayisilamu biturikiriza ibisasu bikaba byanatuma abantu babatera icyizere bakanabatinya najya ngo tubwire ubundi ubuislamu tububone gute tubufate gute icya mbere reka tubanze tuvuge ubuislamu muri politique mu buryo bugitangira kugiye cy'intumwa y'Imana kugiye cy'intumwa y'Imana muri angle politique yagiranye amasezerano n'abantu batari abayisilamu b'abayahudi n'abakristo n'abandi b'ababuradini bari baraho gusa abantu bari netre badafite idini abavuga bati twebwe nta dini tubarirwamo yagiranye nabo amasezerano y'ubutabarane no kubanirana neza no kuba haramutse hageze umuntu utera umurwa wa Madina bose batabara abanye neza rero icyo ni ikikwereka yuko niba tumwigaho tugomba kwiga ukuntu yabanye n'abantu mu gihe cye keretse turamutse tutiga ukuntu umwe y'Imana ariko twebwe abisilamu niwe twigaho icyo rero ni ikikwereka ngo n'ibintu umwe y'Imana yarabanye n'umukristo urugero je mama ni umukristo papa ni umukristo sogokuru ni umukristo yewe na sogokuru uza nabo muri famiye ni abakristo hanyuma se numbwira ngo girira nabo umukristo nanjye nari umukristo ninjya kwica uyu mukristo se cyangwa se nkamuhohotera nkamugirira nabi none se wazabimenya ati ntabwo ari uburyo bwiza bw'ikinyabupfura muri adabu yo kuyobora umuntu ikindi muri angle ya ansenyemo ikikwereka ubusilamu icyo ari cyo ubuhanga bw'ubuisilamu ntibabona ubuisilamu mu bintu bibi gusa by'ubugome abayisilamu nibo batangije ibi bintu by'imibare Algebra. Nuwitwa Jabir. Ubundi Algebra. Nuwitwa Jabir. Jabir ni umwarimu, ni umunyeshuri w'umwarimu witwa Imam Ali. Niwe wamwigishije imibare. Niwe wamwigishije kuva kuri 0 kugeza ku 9. Iyi computer ukoreye ibikoresha ama rimwe n'amazero. Ntabwo mushobora yigura computer kuyikoresha iki? Ntabwo mushobora kuyikoresha nombre romain. Ukoresha ba icyo bita binary yego ntago rero ntigira zero ni zero na 0 and 1 2 or 4 ye iyo mibare wayivumbuye rero ni umuislamu niwe wayizanye niwe ubu buhanga ninabwo buri gukora muri iki gihe ibintu byose birimo birazenguruka ku mibare ibi wenda ni bitwereka buretsega ni bitwereka ubuislamu mu buhanga abantu ni bareba ubuislamu mwa buriya buryo hari kindi bakwiga ku buislamu kirimo kubigira mu buryo ba nibo batangije bino bintu by'imibare na nubu bikigenderwaho ubuislamu mu buryo bw'ubuganga umuntu wavumbuye ubuganga yitwa Ibn Sina baririza abaganga baramba nta wabo muganga ibyo byo byose atarize witwa Ibn Sina nibi byo byo kuvaccine nibi biva kuri iri jambo rya Ibn Sina ryiwe ni nayo munyambarire rya myambarire ubona bambara abaganga buryo niwe bayikura niwe watangije ibintu by'ubuganga wabimwigishije uyu Ibn Sina nawe ni imamu wa gatandatu witwa Imamu Jafari Aswad niwe wamwigishije ubuganga na wabwigisha abandi ni imamu wa gatandatu mu bayimamu abayisilamu bakurikira muri ministere y'ibikorwa remezo ubuisilamu ntabwo bwahibagiwe Imamu Ali yaravuze ngo aya mazi muri kubona n'ayabahindurira nk'umuriro kubera izo mvugo babaga bazi zivuye ku ntumwa ntagatifu cyangwa kube bo mu rugo rutagatifu bazigagaho cyane batari ko yabivuze bura ntabwo byashoboka iyo recherche yo gukomeza niho bakuye electricity niho bakuye ibintu by'amashanyarazi ibigendanye n'ibidukikije ubuisilamu ntabwo bwabisize urugero hari imbwa yari yanyotewe ureba ukuntu ubuisilamu ntaho buhuriye n'ubugome iki cyonyine ukikiga wahita uvuga ati nibyo imbwa rimwe yari yanyotewe habanje umuntu kwanza nka quelconque umuntu ari we wese yanyote warangije aragenda anywa amazi mu iriba amaze kunywa amazi ahura noneho n'imbwa yakuru sara amina atashe atashe n'utuntu tuba twaguye iruhande rw'amazi nyine twatuntu iruhande rw'iriba turatworohereye ubutaka bugahinduka urumva noneho igerageza kudukomboroza kugira ngo yumve byibura ubuhehere ku rurimi wa mugabo aravuga ati lakade balaga hadha mithl ma balaga bi iyi mbwa ibabajwe n'icyari kimbabaje donc ifite inyota nk'iyo nanjye nari mfite
famala akhofa arangije akwetura hofwe hofu ni isogisa ariko ry'ubwoko bw'urukweto riba rikomeye washyiramo amazi ntahite arangije amaze kurukwetura avoma amazi atereka hariya yambwa iranwa inwe imana irangije ngo uwo mugabo imana imwandikira ijuru kuko afashije ikiremwa cyitwimbwa ineza mwagirira ikiremwa imana yabaha ijuru iyo nimbwa iyo ukoze ku muntu umuntu akaraga inshuro hafi zirindwe kubera umwanda niba umuntu atagirira nabi imbwa ku muntu byacurike niba umuntu atagirira nabi imbwa ku muntu byacurike yagomba kurenzaho noneho nimbwa yo wenda tuvuga ati yanapfasezi wenda nta nuwagukurikirana ariko ku muntu we noneho niyindika niyo mpamvu rero angle yo kubona abayisilamu mu bugizi bwa nabi mu bugizi kandi biraba barabikora koko ariko na nugutana ku murongo uwisilamu niwe kuvuga ati niyi nzira yino nzira igiyinyamirambo yino nzira ndamutse nyiganye nagera inyamirambo niyo isilamu n'urugero ariko utaninye uriya mu rura muhanda wagira nahandi nabwo unyuze mu nzira ariko ugiye kunyura mu yindi nzira itari ya indi rubukugeza inyamirambo nirwo rugero rwa isilamu rero ari abantu batannye aho bagombega kunyura banyura hatariho niyo mpamvu ntago uzasanga uri kugwa muri kimisagara abandi usanga ari kugwa hasi yo ngiyo zanuzaza ntago azajya azapasa ngo agende inyamirambo neza kuko yataniye ya nzira ya isilamu kubera iyo mpamvu rero uwisilamu mu bugome uwisilamu hari imvugo kubigendanye n'ibidukikije intumwa y'Imana yavuze ngo uzatema ishami ry'igiti nta mpamvu ni nk'umuntu utemye ibaba ry'umumarayika icyo ni igiti uri kubona kiri hariya gusa ngo ndagitemye gusa ubwo se ku muntu ku muntu byacurike niyo mpamvu rero muvandimwe turi kure cyane y'ibyo bintu mbese turi kure nta muntu ushobora kumenya ukuntu intumwa hari umuntu wagiye mu muriro kubera isazi y'ingiyi byagenze ute ngo hari umwami ni kiso hari ibisa kiso ni amahadisi aba yarabaye hajya bagenda avugwa ni nk'amateka ni nk'amahistoire hanyuma umwami ngo abanira hano ngo utambutse wese akazajya amubwira ati gira ikintu wica kubera kiriya kigirwamana ukomeze ati kabone nubwo wakwica isazi uhageze akica icyo yishe agakomeza akica icyo yishe nubwo abisaza agakomeza undi arahagera ndarahagira yanga kwica isazi aravuga ati ntago nakwica isazi nyihohote kubera ikigirwamana ni ikidukikije ni ubuyisilamu bwabimwigishije paka kugeza aho utakwica isazi uyihohote paka ubuyisilamu bwakwigishije uburyo imbeba iyo mu nzu wamaze kumenya yuko ifite icyari cy'abana ntabwo wapfa kuyica imbeba reba imbeba yo mu nzu iri bukurira imyenda ntabwo wapfa kuyica ku muntu byacurike iyino myemerere rero mugenda mwumva bwane ifite ukuntu yaje kandi ukuntu yaje uwabyinjiramo mu bitabo muri recherche yabibona muri iki gihe abantu bari gukora development cyane y'uwisilamu iri i Burayi tureke hano muntu uza iri i Burayi noneho abanyaburayi ni bamwe mu bantu bafite ubwoba ko tubona mu Bufaransa bamaze kugera hafi muri za 60% hafi muri France hafi mu Budage bari kwikubita muri za 40% urumva niho bafite development tubigenze dute sasa détruire l'islam exterminer les musulmans dusenye uwisilamu dutatanya abayisilamu sasa tugomba kubigeraho dute tugomba kugira uburyo tubigeraho ni uburyo buri politique rero ni uburyo umuntu ashobora kurira kandi ari we rugukubita amarira nk'ayingoro njewe ukaza ukankubita aho kugira ngo abari njye wurira akaba ari wehurira noneho umuntu yaza kudukiranura ati bite kuri ubu kandi ukarira uri gutabaza kandi uriho rukunkubita babyita amarira y'ingona birashoboka niba ari uko byitwa bityo rero birashoboka ko hari abantu batangiza bino bintu by'imitwe babifitemo n'inyungu birahari ibintu bya politiki muvandimwe ariko ntabwo ari ubuyisilamu buba bwabibatumye ni abantu ku giti cyabo ariko ku nyungu zo kugira ngo nabo baprofite babone abayoboke babone iki bakazana icyo cyo kuvuga ati jihadi muze turwanire murareba bakafiri murareba abantu batemera imana ibintu nk'ibyo ngibyo ariko turi kure cyane y'ubu uwisilamu buri kure uwisilamu nibwo ndi kuvuga buri kure cyane y'ubugome nka buriya tubona bwo kuba wakonona umuntu uko ushobora kwica umuntu
hari hadithi imwe y'Imana ivuga ngo ijitani busabatu almubikati ay almuhlikati ni mwitandukanye n'ibyaha birindwi bya rutura cyangwa bya kirimbuzi muri ibyo byaha birindwi bya kirimbuzi wa qatilu nafsi allazi haramallah no kwicaraho Imana yazirije na mpamvu kwicaraho Imana yazije na mpamvu none se umuntu yigire mu kiruhuko avuye mu kazi yananiwe uwenda ateze imodoka ni indege agiye muri vacances abazungu bakunze kubigira wewe ugiye mu ndege ngo kugira ngo wumvikanishe agahinda kawe ukaburipuye indege uwenda uyu muntu ataranashyigikiye biriya bikorwa ibira rero turi kure cyane yabyo turi kure cyane yabyo naho kubigendanye na departement ya religion nta gahato mu idini na muntu ugomba guhatirwa uwisilamu niko buvuga la ikraha fi din nta muntu ugomba guhatirwa imyemerere y'ibyo akurikira niba wemera n'urugo mu muryango rwitwa urugo umuryango umugabo n'umugore n'abana ariko uzanye igitekerezo ukuntu muri nk'umunani hashobora kuza ibitekerezo umunani ariko mukagerageza mukareba ikijya mukagerageza mugafata ikirimo hagati no hagati mukakigenderaho n'uyu tuvuga ati bwo nge nagitanze nibyo niba tutacyemeranijeho ubwo sohoka mu busilamu barahari abasilamu mutemeranya ku kintu ati nuri umusilamu barahari muri twebwe barahari kubera iyo mpamvu rero na uwisilamu bw'ubugome bw'ubugizi bwa nabi n'agahato mu idini ikindi nuko Yesu aravuze ngo inzira y'ukuri ni iyi ugiye kudaburu cyangwa ugiye kwinjira cyane muri iri jambo rya Yesu inzira y'ukuri ni iyi biri muri Yohana 14 ngo umuntu wa gatatu bisobanuye ngo hari n'izindi nzira zitari ukuri ariko zitari ukuri niyo mpamvu rero wowe niba wamaze kuvuga ati yanjye nkurikiye ni iyi ngiyi niyo nziza ariko ntabwo wayihatira umuntu ntabwo wahatira umuntu ngo nkwamata nutanywa amata ndakwica oya wowe niba wamaze kumenya ngo amata ni meza araryoha arabyibushya wowe yanjye ubibwira umuntu natabyemera mwihorere wijya kumwica ngo nuko atanyweye amata sibyo rero uwisilamu ikindi reka tubihuze no mu buzima busanzwe yego njye mfite ibintu nemera mfite n'ukuntu mbona ibintu yego ariko niba wowe udahuje nanjye kuki nakumva ko nakugirira nabi icyo nicyo wise kandi aricyo nakubwiye ngo Islamu iravuga ati la ikraha fi din nta gahato mu idini uwaramuka rero ashyizweho agahato mu kwemera Imana ntago ari ubuyisilamu bwa bwamutegetse ngo mushyireho agahato imwe Imana yabanaga n'abantu yafataga abantu mu urugero mu ku rugamba ariko ntabwo yigeze ibahatira ngo mube abayisilamu oya ntabwo yigeze ibahatira ngo mube abayisilamu ahubwo yashoboraga kandi nta muntu n'umwe Imana yigeze ifatira ku rugamba ngo ayigwe mu maboko ibi bitwereka uburyo rimwe na rimwe tuba twumva ngo aba bafashwe ngo ariko imirengere yabo ntiyasobanuza n'uyu munsi arahari birashoboka oya ntabwo ari birashoboka nibyo yego amakuru dufite nuko polisi kuri uyu munsi hari umuntu wapfuye yishwe birashoboka undi araciye ntabwo ari birashoboka n'amakuru agenzi sindayikurikirana sibyo njye n'amakuru ndi kuinforma abantu badukurikiye muri iki kiganiro yego byabaye ni inkuru yasohotse mu bitangazamakuru bitandukanye na polisi yabyemeye hari abantu babiri bacitse gereza niko bivugwa ko batorotse gereza hanyuma polisi kabirukaho umwe bakamurasa agapfa undi akabacika aracyashakishwa ayo niyo makuru mashya dufite ubwo impamvu mbivuze nuko uvuze kucyo kuvuga ati nta intumwa y'Imana yaravuze ngo nta muntu yafataga umuntu uyipfira mu maboko ntabwo yayipfiraga mu maboko ahubwo yashoboraga kumuha imirimo nsimbura gifungo akamubwira ati igisha abano bantu niba amara kumenya ururimi cyangwa ibintu runaka cyangwa umwuga runaka ubwo uzarekurwa niho ababiki gihe babyigira ku ntumwa y'Imana niyo yigishije abantu aho kugira ngo ufate umuntu mwice ngo wamufashe ntacyo nacyo biri butange ahubwo musarure naguha umusaruro mu byo nawazi ni Imana yamuguhaye naguha umusaruro yabaye amuri mbese yasalimye amuri ni kisirikara rega burya niko kivuga yego umuntu wese umanitse amaboko bas ntabwo kuye kumurasa cyangwa kugire gute ikindi kitwere ku Islam nanone mu yindi angle umuntu wagiriye inama watabarije intumwa y'Imana ni umupadiri ngira ngo yitwa Bahila niwe wabwiye intumwa y'Imana yari igiye gucuruza mu bice bya za Shamu hanyuma umupadiri aramubwira ati abwira nyirarume bari bajyanye aramubwira ati musubizeyo kuko abayahudi nibamubona musubizeyo abayahudi nibamubona
baramugirira nabi kuko ubuhanuzi bw'uyu mwana ndi kubona buragaragara ko azabintumwa yari umupadiri niwe wabwiye nyirarume w'intumwa y'Imana arangije amusubizayo cyari umupadiri yo nigikwereka imibanire myiza na mpaka no mu byinjiye no mu bapadiri bagiriyo neza sasa wowe niba baragiriye neza intumwa yawe iyo neza batari kuyigirira wenda uyu munsi ibi nari kuba ntica yahanga mubwira ibyawe mu mawayiza mu nyigisho nziza mu kumuhamagara neza kandi umuntu ni umunyacyubahiro no kumwigisha ugomba kumwigisha mu cyubahiro apa no kwigisha umuntu mujoga mwebwe murabakafiri mwebwe mwarayobye ugasuba umuntu wajya kwigisha umuntu banje kumutuka kazakumva nakubwira ati jyana ibyawe bana kubera iyo mpamvu rero uwisilamu wenda nitwongera guhura nzakubwira ibintu bitandatu byerekana uwisilamu yu abayisilamu yuko bakurikira Yesu ibintu 19 ibikwereka yuko abayisilamu nta na gato ya bitsa kucyo Yesu yavuze ibintu 19 gihamya kikwereka abayisilamu bakurikira Yesu badaciye ku ruhande ariko buriya wenda gato yankuce mu ryo uvuga ntibigaragara ko abayisilamu mushyira intege nkeya mu kwigisha ijambo ry'Imana intege nke yakweri impamvu ni iyihe nuko nk'ibintu tubwiye ni ibintu byiza kandi umuntu wese yakumva yakurikira ibintu birya birimo ubumuntu kubanisha neza n'abantu kugira gute izo nyigisho nta muntu utazakira utazumva burya niyo umuntu yabyumva ntabo umusilamu ariko bishobora kumufasha mu buzima busanzwe kuko ibintu byose tubyiga kugira bidufashe mu buzima busanzwe menye ko kugira nabi ari bibi nabyirinda hari umuntu ushobora kugira nabi ariko akumva ntacyo bimubwiye akumva nta n'ikibazo ariko umenye ko hari ingaruka zizaza nyuma urabyiguka bifata nicyo navuga message yanyu kubera iki idakunda kumvikana hano no buryo buri politique tuko byagenda kose uko intumwa y'Imana igitangira ubwayo barayirwanije barayirwanije mu ntangiriro mpaka barayirukansa barayimenesha iva maki ya Madina byari birometro hafi 500 na igenzi birenge reba hano birometro biri plus de 570 ugendesha ibirenge sibyo iragendera abahunga mpaka bayisanga yo bati tubameneshe ifata bari baraho ngaho iravuga ati bamwe muri twebwe nibaje muri Ethiopia urumva bagenda bahungira kunuza ku Mukristo ubwo buryo bagiye bamumenasa bamurwanya na n'ubu ngubu buracyahari ubwo buryo bukoreshwa rero aho kugira ngo bukoreshwe mu kwerekana ibyo uwisilamu bwigisha kuvuga hari ikintu uvuze ngo uwisilamu ngo nabwo bwigisha ijambo ry'Imana nabwo bubishyira mu imbaraga none si ijambo ry'Imana ushaka kuvuga nutese ni nubwo butumwa bwiza watubwiye icyo ni kuvuga dusenga Imana ngaho mbwira nge gusenga Imana kwanje ofete ni nko mu buryo urabona nk'ubu ngubu nabwo tujya twumva wenda nk'abayisilamu wenda bari nko kumusoro kuvuna tuvuga n'urugero kuvuna eya ilahi nago nago uje udukurikira muvandimwe nago uje udukurikira tugira imihazara rihuza abakristo n'abayisilamu rimwe na rimwe mu gihe cyashize ariko nago bikiba impamvu bitakiba nabyo biraterwa n'ibi bintu abantu z'abavandimwe bibonetse jo bundi ibi bintu byo bimeze nk'ubutagondwa byatuvuzwemo abantu imico mibi yo ngiyo nyino ndi kukubwira yazamwe cyane cyane n'abaoksidanto mu buryo bwo kurwanya uwisilamu no kubugaragaraza urambi kandi bakabigaragaza biciye muri banyiru bwite urumva byarangiye bigeze naha mu Rwanda kubera iyo myitwarire mibi rero leta nayo ibyinjiramo iravuga ati ntabwo twabashira amakenga we aba bantu benshi bari kwinjira uwisilamu se kandi barinjiraga kabisa ku bwinshi ukabona abantu rwose binjiye ari plus de 100 personnes ku munsi noneho rero reka wenda turebe uwisilamu cyangwa se n'akamaro k'uwisilamu muri iki gihe ni iki wenda uwisilamu twavuga none budufashijeho nk'abantu reka nite cyane cyane ku gihugu cyacu ururimi rwamanutsemo Korani ni ururimi rw'icyarabu ni urugero rutoya ndi butange ni ururimi rw'icyarabu runo rurimi ruri mu rurimi rwifashishwa n'ingabo z'igihugu cyacu muri Sudani bifashijwemo n'abashehe bize runo rurimi uko kubafasha bituma igihugu kibasha kubigisha umuganda kibasha kubigisha ukuntu bagira mituweli kibasha kubigisha ubumwe n'ubwiyunge no kubabarirana bica kuri uru rurimi ibi byose abayisilamu iyo bataza kubyiga
iyo bataza kugira igihudu yo kwiga runo rurimi ubu none ndakeka yuko umuvandimwe James byari kumugora yari kujya kwifashisha abandi bandi bo hirya kugira ngo azabashe kugira cyangwa azamenye kumvikana azabashe kumvikana na bariya bagabo bo muri Sudan kubereye mpamvu rero ni kimwe mu kintu kigiye kudufashiriza runo Rwanda ahubwo nararenga aho ngaho nibutse wendi department ishinzwe ibingibi burya mu Rwanda tugira amanuza ama association abiri ariko association imwe niyo yitabgaho yitwa RMC akaba ariho abantu babo bafatwa akaba aribo bisaka wavuga ngo nibo bakoreshwa gusa cyangwa se nibo batanga itafari ryabo kuri iki gihugu gusa mu gihe n'umuryango wa Amite nawo nuwundi nawo ufite abashehe nawo kandi bazi icyarabu kandi bashobora nabo kugira itafari baha kino gihugu mu kuba basohokana n'ingabo z'u Rwanda ikindi kandi kubera rimwe nari mucyo nakwita madoda nari hagati yaba bagabo bombi kubera ya politike uburyo isiteye hari aha abantu runo ruhande rwa X nakwita RMC rushobora kuba rwahohotera Y nakwita Amite baramutse bageze iriya kuko bashobora kureba umwe mu bayisilamu ariko uwo mu ruhande rwa Y bakamumenya urugero abayisilamu cyane cyane babashiya barangwa n'izi mita ashobora kuba nayo ino mita kavuga ati kiriya kiyisilamu ni igishiya akaba yamuhohotera rimwe na rimwe siko mvuze nta nubwo Imana inanabibarinde ariko bibaye byiza mu by'ukuri nk'iki ntago babizi ntago ashobora kumenya ngo uyu muyisilamu nyiki mubona nahita mu klasa ahangaha niyo mpamvu mu by'ukuri mu mikorere myiza burya no mu mibanire myiza no muri icyo twita demokarasi nihafatwe zino mpande zombi nazo nizitanga itafari mu buryo bungana wenda bano niba bashobora kuba ari muri 70% y'abayisilamu bari mu Rwanda abandi bari 30% y'abayisilamu bari mu Rwanda akaba ari bwo buryo bashobora kuba batoranywa buri wese akajya gutanga umusanzu bitewe n'ubwinshi bwahava niba hari 70 ni have abantu bane hano hari abantu 30 ni have umuntu umwe cyangwa babiri ariko bose nibagire twese nidutange itafari icyo ni kimwe ikindi niryo dini ryo nyine urabona ibyabaye mu Rwanda muri 94 abantu hari genocide yabaye yakorewe abatutsi urabizi umuntu yicaga undi amuhoye izuru ngo ufite izuru rirerire ibaze kweri ya ilahiwe izuru rirerire cyangwa irigufiya nta muntu ufite rirerire wipfuna fanta cyangwa undi ufite irigufiya wipfuna ji twese amazuru tuyafite kugira ngo adufashe kurekura imyanda tunahumeke sese ujya kumenya ko ufite izuru ryiza uti ko ufite rirerire rimufasha guhumeka hakanakuramo umwanda n'ufite rimeze nk'iry'umushinwa rimufasha guhumeka hakanakuramo umwanda n'ufite rimeze nk'iry'igikwasi arahumeka agakuramo umwanda twese nuko nguko ariko imana iti inakarama kumuhinda Allah atakako ubarusha gutinya imana umwiza muri mwebwe nubarusha gutinya imana sasa reba ibyabaye mu Rwanda abantu baricanye abantu bahaba genocide yakorewe abatutsi ariko kurikirana ndivuga kuri angle y'uwisilamu ureba ko uwisilamu butigisha ikintu cy'ubugome cyangwa ikintu cyo guhohotera abantu niryo dini hano mu Rwanda uwari perezida wa repubulika icyo gihe nibizi mungu pasteur icyo gihe n'uwari umwungirije ni perezida ni nawe uriho ubu ngubu icyo gihe babajije abashehe barababwira bati ariko niki cyatumye mutajya muri ibi bintu mwebwe ko tubona imisigiti yanyu itaguyemo abantu niki cyabafashije kino kintu ati ni imirerere uburyo twarezwe uburyo idini ubusilamu yabitwigishije none si iryo shuri riba hehe mwabyigiye he batunga gatoki ati mahadil hidaya islamiyatul kigali iri hariya mu Rwamara n'ubu iryo shuri rirahari bari mu bantu bagenewe igihembo kubera iyo myitwarire icyo ni kitwereka ko ubuyisilamu rero byonyine kuba batarashoboye kwijunda harya kwijandika muri icyo kintu nabakeya ko ari abo barahari bangeze hasanise barahari nk'abantu ku giti cyabo barahari ariko abandi bo impamvu rega hari ukubafashe muri rusange bakavuga bati mu misigiti yanyu nta bantu biciwemo yego
ariko uko generalement ukuntu generalize ibintu abandi bagiye bafata insengero ugasanga urusengero na n'ubu rwahindutse urwibutso jinarama jibugesera gikibuye nta musigiti n'umwe ibyo birabaho abashobye kwitwara urutyo rero mwakiragi ntabwo wambwira ngo none habigenze te kugira ngo bajye kwica umukristo none ngo bamuhoye imyemerere ye akiragiye bagomba kumufata byari byoroshye ubu rero hari ikintu gishobora kuba kihisha inyuma hasasa abantu bo bakabireba muri angle iraho ngaho gusa ukamubita kandi akaba ari wehurira baza gutabaza ati nureba ko nari nkuri kurira dorura mukubise heri umuntu akaburi cyavuga kandi ari we ukubise kandi ari urimo guhohoterwa nibyo bibera muri ibi bihugu byacu abantu baragenda bakabitera abagaturuka imahanga n'imahanga n'indege bakaza bakabitera abandi bagerageza kurwana ibishoboka nubwo biramirwanire nayo nuko ngugura rwana n'igifaru uteribuye urumva hari uburyo bwa kisasa ugomba gukoresha sasa ntabwo uwisilamu bwigeze icyo nari nkubwiye niki kwereka ko uwisilamu ubwo buryo bwatumye buhembwa icyo kintu bahereyeho gihembwa na nubu kiracyahari iyo myitwarire iyo religion iyo nunze iyo akhlaq iyo mico na nubu ngubu iracyahari kubera iyo mpamvu rero reka turebe ikindi rebu witwa mi harya babita ba miss Miss Jojo niwe mugira ngo mu misi wa mbere mu Rwanda wabayo nko mu bantu beza kabisa ati nuraserutse ariko yararebye asanga ubwiza ari ukuba umusilamu akambara akikwiza ewe ni umwisilamu mwiza wambara akikwiza nk'umunyamideli kandi wambara akikwiza nase kubera iki kubera ko ubwiza bw'umugore burya buba mu kwambara ukikwiza ute umugore burya ni example ni urugero ni nk'umuneke burya umuneke uwufashe ukawutonora ukawutereka hariya ntuwurike byagenda ute uduzibuzizi amasazi iki byawokama ariko kugira ngo witwe umuneke ni ugufata ugahisha kure cyangwa ubuki ni ugufata ugashyira mu gacuma ugapfundikira bugakomeza kugira umwimerere niyo mpamvu buriya ubwiza bw'umugore buba mu kwambara akikwiza umuntu wikwije buri muntu ahora ari kuvuga ati ya ilahi uwamunyereka uwamungirira umufashe Miss Jojo ni urugero rwiza naba bandi urabona ibyo tumaze iminsi twumva ku ma social media yaba bakobwa n'abandi bameze nkabo urumva ubusilamu rero kiriya kintu bwagishyize kure ikindi reba Mr Dumba hari uwitwa Dumba sinzi wenda nawe mwaragiranye ikiganiro amaze iminsi ahitinga hano mu Rwanda yaravuze ati buriya imfungwa nyinshi iburayi iyo bamaze kuzifunga cyangwa muri Amerika zikunze iyo zimaze kugera muri gereza abenshi hafi kuva kuri 70% uzamura baba basilamu kubera icyo abasilamu bataba abandi kurikirana impamvu umuntu aba yaravuye hanze amaze kuba ruharwa yagira mu gasanga abaye umusilamu yazanasohoka ugasanga ni umuntu w'intangarugero hari ikintu aba yarabonye umwe ngumwe muri gereza kandi wenda hashobora kuba harimo n'abandi bantu benshi batandukanye ariko na mwarakurikiranye Monsieur Dumba niko yavuze hariya ni Dumba Dumba umwe w'umukanadiye niko yavuze kubera iyo mpamvu rero n'ibindi hari n'ikindi ejo bundi igihe mufti wacu ya mufti mu basinite yahabwaga intebe ya kwimikwa icyo gihe nyakubahwa perezida wa repubulika nawe yari ahari yari yatumiwe none igihe cyo gufata ijambo hari ameza abiri hari ameza ya mufti ari buvugireho hari n'ameza ya nyakubahwa urabizi nk'ameza makuru ariko nyakubahwa yaravuze ati umva va ku meza yawe ujya ku meza yanjye genda uvugire hariya nanjye ndibuze kuvugira ibyo rero ntabwo ushobora kubiha umuntu rimwe na rimwe utiyumvisemo utakurikiranye ibye ngo apfe kukugira ku meza komputeri ukuntu abonye kubera iyo mpamvu rero mu by'ukuri n'ibindi wenda yaryoha asangiye ukomeje kumbaza ariko ubusilamu turi kure cyane y'imico igayitse tugenda dushyirwaho wenda rimwe na rimwe bitewe no kurwanya ibyo twemera natwe tukiri abakristo twumvaga tuvuga tuti Muhammad yashatse kwigana Yesu ingurube iraza ubwira ica umutwe ati niyo mpamvu abasilamu banga Yesu ariko ni igisubizo cyoroshye Muhammad yapfuye azi neza ko Yesu yagiye mu ijuru adapfuye ubwo se yiganaga nde hari ikindi bakunze kuvuga ku bayisilamu cyane cyane nko kuri ibyo cy'ingurube bakavuga bati buriya
mpamva abayisamata ryungurwe nuko yariye Muhammad ngo murambo we ngo yawusanze ahanira ufata sitiko babivuga niko babivuga iyo ibyo ni kinyoma kiraho ngaho gusa ki n'ukuntu bavugaga mbere ngo inyenzi zifite imirizo niki noneho zimaze kuza umuntu yarasuzumaga ati reka tujye kureba zanyamirizo urukumva izanyamirizo bagasanga nta murizo nta biki nta biki ati nimwebwe se twari tuzi uko muri mbw'abantu urumva nabandi rero Muhammad niwe muri Qur'an Imana iravuga ngo wamakataluhu ntago bigeze bamwica avugwaga Yesu sibyo Imana aramuhishuriye ngo wamakataluhu nuko ngo umuislamu azi neza yuko Yesu yagiye mu ijuru Imana yamuzamuye mu ijuru adapfuye kuko abantu hari umunsi tuzashyirwa ku minzani tukabarirwa rwose nyagasani uzakinyibukira uwo munsi ikindi hari abantu bakunze kujya ku ma social media ni ikintu ndi gusaba usabye wese ati nyakuba president asaba nyakuba president ko ibi nibi ko yanyemurira ibi yaba ari uwisambu yaba ari uwibi wihene yaba ari uwasenye wiki icyo nsaba abantu bajya kuri aya ma social nuko mu byukuri bajye bapika kuri department ibirebo nanese because wari we wese yajyaza nuwagize uti nuwarayarwanye bati rwose nyakubaho ni weho nsaba ubwo nareyo nigira ibibazo ati nyakubaho ni weho nsaba ubwo natwe burya muri nuza muri amite ntabwo ninjiyemo cyane ariko naho ibibazo sishyashya ndetse biri muri RGB natwe turategereje bigiye gusa nk'ibya amuru erega burya hantu hari abantu nuko nguko abantu ni nk'amavide ateretse hamwe rero ntabwo akenshi yarakomangana ariko nibisobanuye ngo nakomangana rimwe rikuri rinda umunwa no ariko abantu aho bava bakagera niko bameze ubwo rero bajya bapika kuri departement bireba niba ugiye gusaba ikintu wahugujwe ubiciye kuri izi mbuga gerageza urebe ngo iki kintu nabi bikorwa biremezo byibuze uvuge usabe biciye kuri izi mbuga ubibwira uwo muntu azaba ari kukumva biramutse bibaye inshuro ya kabiri cyangwa ya gatatu biciye kuri izi mbuga icyo gihe noneho wasaba umuri hejuru ariko inshuro ya mbere ako kanya uhita winjira kwa nyakubahwa urumva nabwo tugomba kumureka nk'umusaza kugira ngo tunamuhe n'icyo cyubahiro ikindi nimwe gusabira ba mudugudu muvandimwe niko kanya nanjye mbonye sindi bwizimbe mu magambo ndasabira ba mudugudu ibintu bibiri umunsi uzongera kunumira Imana nibishaka nkaboneka tuzakijyamo neza ba mudugudu burani bamwe mu bantu bavunika kandi bikitwa ko nta gihembo bafite rimwe na rimwe ugasanga biri guca mu nzira zitari zidasobanutse kugira ngo byitwe ko ari igihembo ariko njyewe nk'igihembo mbasabira cyangwa nk'ishimwe ni nko icya mbere k'ubuyobozi bwakura mu misoro y'abaturage dutanga ba mudugudu bakajya abana bo bakajya bigira ubuntu mu mashuri ya leta mudugudu aramutse ajyanye umwana mu mashuri ya prive akishyurira ntabwo yamujyana muri nuza muri ecole belge ngo ritimwishyurire ariko bagahabwa abana babo nabo bagahabwa nk'agahimbaza musiki kuko abana babo bigira ubuntu ikindi mu mashuri ya leta ariko niko navuze hanyuma ikindi cya kabiri ba mudugudu cyo mbasabira uburyo bwa transport bwo kugenda urabona biragoye uri mudugudu se nabo ndi mudugudu ngewe rero ndabasabira nk'umuntu nanjye uyoborwa nabo ba mudugudu n'akazi mbona mu by'ukuri cya kabiri ni uko bahabwa bashobora guhabwa ikarita iborohereza uburyo bw'imigendere va ivye muri iyi mirimo baba barimo ya leta cyangwa iki agahabwa iyo karita gusa hanyuma rero nanone hari abantu batanga ibiganiro kuri ku maradiyo ugasanga bya bice bibiri bagiye kuvuga urugero ku gihugu runaka igihugu nka Iran igihugu nka Libya igihugu nka Liban Lebanon bagiye kuvuga mbese ku bihugu nka Syria bya bihugu n'ubundi bisaba kugira ngo hagire umushiya uza aze gusobanura biriya bintu ugasanga bafashe umuntu wo muri X bafashe umuntu wo muri RMC nuje gusobanura ibintu by'abashiye cyo giharaza kubasobanurira ibihe kwera ashobora kuza kuvuga gutangira kubita ngo aba bantu koko ni nabitera bwo aba bantu ni abantu bibona yuko bakora ibi n'ibi n'ibi birashaka kugira ngo bano bantu bakora ibiganiro kuri radio runaka
hari nk'ikiganiro gikunze gutambuka kitwise none turagikurikira twese turakizi ariko nyiri gutambutsa kiriya kiganiro narebe banyirabyo arebe babandi bireba barahari muri RMC barahari ashobora kugira abantu afata nk'abasindayigana n'abandi ariko no muri nuza barahari muri amite barahari na barebe baze afate bamuze bagaruka afate ba muhtari bazi basobanure kiriya kintu nk'abanyirabyo nk'abanyirabyo kugira ngo bataza kubavugira ikitari cyo kigasigira nacyo natwe kiduteye ipfunwe kandi muri societe bikavuga ati si umusilamu wabivuze se ubwo nibyo nyine ubwo nibyo ubwo bisoba kwereye mpamvu simizibe kandi nanone mu by'ukuri ndabashimiye bimvuye ku mutima pe ndabashimiye bimvuye ku mutima kuri aka kanya hari aya Qur'an ivuga ati fa ama bini imaterabika fahadith ngo ngaho kunema za nyagasani wawe mujye muzivuga kuko kuvuga inema za nyagasani wawe ni ugushimira muri bamwe dukurikirana kuri izi mbuga nkoranyambaga ugasanga umuntu ahisemo ko yavuga nawe yari kuri ibi murimo ukumvura ruhutse kuma aka kanya rero mu by'ukuri Imana ikongerere kandi ikwagurire kandi n'abandi bantu bakore ama subscribe kuri iyi chaîne hanyuma bakore sharing bakore share na comment byose hanyuma kandi Imana ibongerere hanyuma kandi mu gusoza ngiye ndi umuntu kandi umuntu ashobora kurengera akavugaho bitari bigomba bunya linsano ala nisiano umuntu ava ku ijambo nisiano kwibagirwa ngiye nshobora gushaka kuvuga icyiza ariko nkibeshya nkavuga ikibi hahandi rero bavandimwe mwakurikiranye kino kiganiro navuze aho bitagomba ngakosa ukumva hano hantu siko nagombaga kubivuga nanjye ndi umuntu mwambabarira si icyo naringamije nuko twiyubaka cyangwa nuko nsobanura ibyo nemera kandi nkabisobanurana ifieri kandi alhamdulillahi rabbil alamin amena nibyo rero sawura koze cyane murakoze na